umuntu ari kukubwira uti ngewe ikintu nkora mfite naho cyanditse mfite naho mbikura ushaka kubinkura muri nkandi. Intero yabaye intero, ububasha bwabaye ububasha mu bantu, guhambira no guhambura. Hari amagambo Yesu yavuze ari kugirana ikiganiro n'abigishwa bati abo muzahambira muzaba mubahambiriye. Ibi rero byatumye hari abantu bumva ko rwose bafite ubushobozi n'ububasha nk'uko Yesu yabubahaye. Ikibazo cya mbere, ntabwo koko Yesu yatanze ububasha bwo kuba hari abantu bababarira ibyaha bakaba barabibabariwe kandi bakuzirika we Tadeyo bakaba bakuziritse kuva kuri ako kagozi ukazakava hari uko babajije? Ntibahari. Abundi aya magambo Satani yafatiyemo abitwa abakozi b'Imana. Ari naho baza bakagukaho bati ngiye naguhambira, naguhambira ngiye mfite ubwo bubasha nkakudanangira ku buryo n'Imana itazigera kwakira. Atukora ku cyo mpambira hano mu isi no mu ijuru wabuhambiriwe. Ariko ibi ngibi rwose ni ikinyoma cyambaye ubusa. Ni ikinyoma cyambaye ubusa, ahubwo ntabwo umuntu yaguhambira. Nta muntu ufite ububasha bwo kuguhambira. Urabona abantu ko n'ubu ngubu uri kuvuga gutya abantu bari dukurikiye bari kutwumva kuri izi kamera ko harimo abantu bafite ubushobozi bwo kukuzirika. Ibyo rwose umva ngaho noneho nturi kuvuga ko nta waguhambira, ngaho tanga uburenganzira baguhambira. Yewe bose ngaho babikora. Tadeyo ntuzambwire ngo nze nkubohore rwose. Ubishoboye abikora. Uzanyiyambaza ngo nze nkubohore rwose. Urimo gupinga abantu Imana haye ubushobozi bwo kuzirika abantu. Ubishoboye wabikore. Misago umva Tadeyo nkubwiza ukuri, nawe banza ushaka kutuyobya kandi ntabwo twakwemerera kutuyobya. Ni gute abantu bafashe umwanya bakavuga bati rero twebwe tugeze mu nzu y'Imana kubera ko turi mu isi twambaye umubiri, birashoboka cyane ko twaba twakoze amakosa, reka dufata akanya tubanze twitunganye. Nitumara kwitunganya, kuko Bibiliya nayo iravuga mu rwandiko rwa 2 rwa Timoteyo igice cyaho cya 2 murongo wa 19 aravuga ngo umuntu wese ushaka kuvuga izina ry'Uwiteka nabanza ava mu bidatunganye. Ntabwo uzajya unsisibiranya. Ntabwo uzajya unsisibiranya. Abaheburayo urabwira abana b'Imana ngo bahore biyeza, hiyeza nyine abanyabyaha. Iyo shati wambaye ya beige mu mwanya nijyaho icyondo ntabwo urajya kwifura. Ibi rero bitandukanye n'Imana. Bitandukanye utese ko bazusomera aho hantu twambaye umwambaro tumaze kwizera. Uwo mwambaro turi mu isi bawuteraho ibizinga. None amadayimoni nantera ibizinga njye mpora mbigendana. Uwo Kristo wambaye wandura ukajya kumwuhagira, uwo ni Kristo nawe ufite ikibazo. Kristo umwuhagira uti wambaye Kristo none ugiye kumwuhagira, urahora umwuhagira. Isomo mbweriri Abaheburayo. Dore ikintu njye mbona, genda uzabyitegure nanjye mbyitegure. Nzicaraho nawe uhicare rwose, badutunge kamera twembi. Ngewe nkwereke ngaragaza uburyo abantu bagiye mu rusengero bagomba kwihana ibyaha, bakihana kandi ari abera, kandi ari abakiranutsi, kandi ari abana b'Imana, ariko bakihana intege nkeya bagize, bakabona kubohokera Imana bagasenga mu rwego rwo kwirinda ko amasengesho yabo yaza kugira inkomyi. Nawe uzagaragaze ibyo wishingikirizaho uvuga ko abejejwe nta gahunda yindi bagomba kwihana yo kujya kwihana mu rusengero. Tuzatera intebe aho wicaye, nanjye nzatera intebe aho badutunge kamera rwose. Ibyo cyane rwose ntabwo tuzaba tugamije kugira ngo duhangane, tuzatugamije kugira ngo abantu bamenye. Ariko ubundi umukozi w'Imana wishimira kujya guhambira abantu, ubundi we ntafite ikibazo. Umukozi w'Imana wishimira guhambira ngo njye mfite ububasha ngo nago urahambira abantu rwose. Imana yagutumye. Hari abantu b'abapfumu, hari abantu b'abarozi bagira gutya bagafata umuntu bakamuroga kutabyara, bakamuroga kudashaka, bakamuroga ubukene. Abo bantu b'abarozi batandukaniye he n'umuntu nyine uvuga ko asenga nawe utongera umuntu uti ndagutongereye ntukabyare, urandakaje ndagutongereye ntugakire, urandakaje ndakuziritse ntugatera imbere. Ari uwo mupfumu n'abarozi n'uwo nguwo uvuga ko aba mu nzu y'Imana nawe w'umukozi w'Imana, ubwo
ntibaba bafitanye isano hari. wowe utagiye kure iryo jambo ayo magambo yo kuvuma abantu nimutagira ndakuziritse ndakugize gutya ibyacu turunda bahambiriye ukinishije ntabwo uzi kuzana hano ngo amafaranga mwanga kuzana hano ngo nayahambira ngo nayatongera ngo ejo ngo ukajya ngo muri ese ngo waza kuyazana mu nzu y'Imana ngo ejo ukazisanga uryamye muri Seyashika ugasanga uryamye muri Faisal ngo ejo ngo imodoka ngo ikakugwa hejuru ibyo ngibyo nta mukozi y'Imana niterabwoba bagombye kuvuga ibyo ngibyo ahubwo bakabe bakurikiranwa n'inkiko gucyaha cy'iterabwoba aba ngaba ahubwo ntekereza yuko leta burane hari ukuntu iri kujya ibijyamo bati izi nyigisho z'iterabwoba ntabwo tuzishaka kandi koko nta hantu zigeze zibwirizwa muri Bibiliya rero izo nyigisho buri hari ukuntu yagira ngo leta ntago babamo basenga bashaka gukora ibintu byose biboneye urashaka gutera abantu ubwoba urashaka kubatongera ngo kubera ko batazanye amafaranga ugatangira kubifuriza kujya muri Faisal ukabifuriza ngo inzu zabo zizahora n'ibibazo imodoka zizakora impanuka ibyo ntago ari ibintu by'Imana. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba. amahoro nshuti zacu, amahoro y'Imana nabane namwe kandi nahorane namwe, mujye mwifurizanya amahoro n'indamukanyo nziza. Shalom turabakunda. Nitwa Misagaro Feredi, ndi umuvugabutumwa bwiza, ndi umubwirizabutumwa bwiza, ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana. Nicyo nahamagariwe, nicyo natoranirijwe, kandi nsaba Imana umunsi ku munsi kunshyigikira ikanyambika imbaraga. Tugize umugisha wo kwakira umukozi w'Imana, tumaze kumumenya, tumaze kubana nawe kenshi mu biganiro byacu. N'uyu munsi rero tugize umugisha wo kumwakira kugira ngo atuganirize. Reka rero n'ubundi yongera abasuhuze nk'uko ajya dusuhuza. Murakoze cyane. Ndabasuhuje rero, amazina yanjye ni Tadeyo Imana ishaka. Nkaba mbasuhuje aho muherereye, hari abari hano mu Rwanda, hari abari hanze y'u Rwanda ku migabane itandukanye. Mwese ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nkaba rero niringiye ko uyu mwanya ari umwanya ugiye kutubera umwanya w'agaciro. Kandi twadusaba Imana kugira ngo Imana nyine ize gufungura imitima yacu, cyangwa se tuze gucisha bugufi kugira ngo ari njye uvuga mbashe kuvuga iby'Imana, ndetse namwe mwumva kandi iri jambo mugiye kumva ribashe gukora ku mitima yanyu. Nukuri. Urakoze cyane Tadeyo, Imana iguha umugisha. Reka n'ubundi tusenga Imana, nitumara gusenga Imana ibane natwe. Imana nziza, turagushimiye kuduhaye umwanya wo kugira ngo tube mu kiganiro, ngaho dushyigikire ntaba ari twebwe, kandi nabumva nabo bumva ijambo ryawe rigira aho ribakura, rigire n'ahandi ribageza. Reka rero tukugirireho umugisha uhereye ikiganiro gitangiye kugeza tugisoje, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Tadeyo, nk'uko n'ubundi mu biganiro bitandukanye tugenda tugaruka ku bintu bimwe na bimwe, ku myumvire imwe n'imwe abantu bagenda bagira kuyobokamana, ndetse kumva nabi ibintu bikaba byatuma umuntu bimugwa nabi mu cyimbo cy'uko byamugwa neza. N'uyu munsi rero dufite ikibazo tugiye kwibandaho muri iki kiganiro. Ni ikibazo kandi gishingiye ku magambo yavuzwe na Yesu. Burya iyo umuntu ahagaze ku kintu kandi akwereka icyanditswe, biba bigoye kumutsimbura no kumuhindura ku cyo yiyemeje. Umuntu ari kukubwira uti ngewe ikintu nkora mfite naho cyanditse, mfite naho mbikura, ushaka kubinkura muri nkande. Intero yabaye intero, ububasha bwabaye ububasha mu bantu, guhambira no guhambura. Hari amagambo Yesu yavuze ari kugirana ikiganiro n'abigishwa bati, abo muzahambira muzaba mubahambiriye, abo muzabohora muzaba mubabohoye. Ibi rero byatumye hari abantu bumva ko rwose bafite ubushobozi n'ububasha nk'uko Yesu yabubahaye. Ikibazo cya mbere, ntabwo koko Yesu yatanze ububasha bwo kuba hari abantu bababarira ibyaha bakaba barabibabariwe,
kandi bakuzirika wowe Tadeyo bakaba bakuziritse kuva kuri ako kagozi ukazakava hari uko babajije ntibahari. Bo ibintu byose buriya abantu bashobora gusoma ibyanditswe ariko asanga ntamenye ngo byahereye ntamenye nuko byarangiye. Ubundi ikintu cyatwishe ni ka karongo kamwe badukubita bitewe n'inyungu z'umuntu ashaka ariko ntasome ibibanza ntasome n'ibikurikiraho. Mu by'ukuri hari ikibazo gihambaye cyane kandi giteje n'urujijo kandi nta handi bituruka byose nyine ni ugusoma nk'uko maze kubivuga ni ugusoma Bibiliya. Niyo ngo mwino minsi hariho abakozi b'Imana bavuga ko ari abakozi b'Imana ariko turaza kubona neza niba koko ari abakozi b'Imana kubera ko umukozi w'Imana w'ukuri turaza kureba ngo ni umuntu umeze gute. Urabona hari ibintu byinshi bagenderaho hari abamisiyoneri bagiye baza bagendeye kuri iryo jambo maze kuvuga bumva yuko nyine batumwe reka wenda ubanze nahasome kugira ngo wenda nyiri icyo muvuga. Ni muri Yohana ibice 20 rero ku murongo 20 n'ubundi ugeze ku murongo waho wa 23 kugira ngo tuhagendane neza tuhasome twumve aho hantu icyo havuga ngira ngo wahasomera. Yohana 20 umurongo 20 turagera kuri 23. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe, abigishwa babonye umwami baranezerwa. Yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe, uko data yantumye niko nanjye mbatumye. Amaze kuvuga atyo abahumekera hati nimwakira umwuka wera, abo muzababarira ibyaha bose bazaba babibabariwe, abo mutazababarira bose bazaba batabibabariwe. Tumva ko bahawe ububasha rwose ibyo ntabwo nabihakanye. Yego icyo ushaka kuvuga rero ni iki nuvuga ngo mwino minsi nyine hariho akajagari k'abantu bitwa abakozi b'Imana. Uzajya mu nsengero ugasanga ni nka komedi hakuna abagore araba bitaragaza kitaragaza ukumirwa, wagera ugasanga abagabo baritaragaza ubaze aba bantu koko uyu ni umuhamagaro w'Imana bafite ese ni komedi? Uzi ko abantu basigaye bajya mu nsengero kugira ngo bajye kuruhura mu mutwe kubera kubaho mu minsi y'akazi barushye n'iki ariko bagati ngende shaka kujya gusengera kwa nyanaka. Ese kubera iki? Turiya bwiriza ati yo mbona babyina ati yo mbona kuntu agenda yitaragaza ati biranshimisha. Urumva abantu ntibakijya mu nsengero bagiye gushaka ijambo ry'Imana. Abantu bari kujya mu nsengero bagiye kureba uvuga uburyo avuga imivugire ye amakomedi uburyo abasetsa. Niyo ngo ibyo ngibyo nibyo abantu bari gushaka. None Tade urashaka kurwanya gahunda yo guhimbaza Imana abantu bakora bari guhimbaza Imana ntiba abantu bagiye mu rusengero bagafata kanya ko guhimbaza Imana ko nayo wasomye Bibiliya nzi kuri umusomyi Dawidi yatambiye Imana amaze gutambira Imana umwiterura mucika kugeza ubwo umugore we yamusetse. Umugore w'Imana ntiyamuteje ibyago ubwo ugize ingorane Imana ikaguteza ibyago uri kunegura abakozi b'Imana baba bari kubyinira Imana ntabwo ariko bayikurira ubwatsi. Ntabwo ariko ko guhimbaza Imana hari ikibazo kuyibyinira muyishimishe mu ndirimbo neberu inanga amashyi ibyo ni ibisanzwe rwose ibyo ntago nabihakanye. Ahubwo navuze bamwe bajya bavuga ngo nababwiriza butumwa bamwe bajya kubwiriza abo nibo ndi kuvuga ngiye no guhimbaza Imana rwose kuyimbaza ni ibyacu ntacyo bitwaye. Nge navuze kuri babandi bajya hariya ngo bazanye ijambo ry'Imana aho ugasanga barivugira ibyabo gusa ukagira ngo ni komedi bari gukina. Imana impa umugabo mwiza bibona narasengeye niyo Imana yampaye kibaza ubuhamya. None icyo kintu uri kujya kubwira abantu ubundi urinde ese koko nicyo Imana ikeneye ko tuvugira imbere y'abantu. Gutanga ubuhamya ni sawa ariko ubuhamya tugiye gutanga ni ubuhe? None ikindi rero iyo niko timwe y'izo nsengero usanga zuzemwe ababwiriza bameze nk'abakomediye sawa. Noneho ikindi kibazo nacyo gihari ni kuri abantu nyine bashimangira neza iki cyanditswe. Ubundi aya magambo Satani yayafatiyemo abitwa abakozi b'Imana ari naho baza bakagukaho bati ngiye naguhambira naguhambira ngiye mfite ubwo bubasha nka kudanangira ku buryo n'Imana itazigera kwakira. Tukora ku cyo mpambira hano mu isi no mu ijuru ubu wabuhambiriwe. Ariko ibi ngibi rwose ni ikinyoma cyambaye ubusa. Ni ikinyoma cyambaye ubusa ahubwo ntabwo umuntu yaguhambira. Nta muntu ufite ububasha bwo kuguhambira. Urumva rero urabona abantu ko n'ubu ngubu uri kuvuga gutya abantu bari dukurikiye bari kutwumva kuri izi kamera
ko harimo abantu bafite ubushobozi bwo kukuzirika. Ibyo rwose umva ngaho noneho nturi kuvuga ko ntawaguhambira, ngaho tanga uburenganzira baguhambire. yewe rwose ngaho babikora. Tadeyo ntuzambwire ngo ze nkubohore rwose, ubishoboye abikora. Uzanyiyambaza ngo nze nkubohore rwose. Urimo gupinga abantu, Imana haye ubushobozi bwo kuzirika abantu. Ubishoboye wabikore. Rero icyo navugaga ni iki cyanditswe, urabona cyateje urujijo, bamwe babiprofitiramo, ni naho Satani yaprofitiye cyane. Hanyuma abantu bagendera muri icyo kigare gusa. Hano bavuze ngo Yesu yongera kubabwira ati Yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe, uko data yantumye niko nanjye nabatumye. Amaze kuvuga atyo abahumekeramo umwuka ati nimwakira umwuka wera. Abo muzabara ibyaha bose bazaba babariwe, abo mutazababarira bose bazaba batababariwe. Aya ni amagambo Yesu ubwe yivugiye ubwo yari arimo abwira abigishwa be agiye kubohereza nk'umuntu wari ugiye gutuma. None niyo ngo bari bagiye kureka kuba abigishwa, nibo bari bageze igihe cyo kuba intumwa. Rero bamaze kuba intumwa, niyo ngo ahangaha yahaye ububasha, arababwira ati abo muzabarira ibyaha bazaba babariwe, kandi abo mutazababarira bazaba batabibabariwe. None Yesu ahangaha atumye bande? Yesu ntabwo atumye abanyabyaha, Yesu ngo atumye abakiranutsi. Mwene magambo Yesu abo yakoranye nabo bose, cyangwa se abantu bose bagiye bakorera Imana, niyo ngo bagiye bakorera Imana atari abanyabyaha, bagiye bakorera Imana ari abakiranutsi. Ushobora kuvuga ngo se ngo Dawidi ngo ko yakoraga ibyaha mu maso y'Imana. Yego, Dawidi yakoraga ibyaha mu maso y'Imana, ariko Dawidi niwe weruye amahirwe y'umuntu uwo Imana itabaraho ibyaha. Aho ni mu Baroma ibice 4 were ku murongo wa 4 kugeza ku murongo 8 yavuze ngo hahirwa ibicumuro byabo, ibyaha byabo bigatwikirwa, hari umuntu witeka atazariho icyaha. Ngo ayo ni amagambo Dawidi yivugiye. Rero nta na rimwe ntabwo Imana yigeze ituma abantu, ntabwo yigeze ituma abanyabyaha, ituma abantu yatumye abakiranutsi. Rero ahangaha Yesu arimo aratuma abakiranutsi kugira ngo bajye kubwiriza. Abahaye amahoro, abahumekeye umwuka wera, arangije arabatuma. Abatumye ni bande? Ntabwo atumye abanyabyaha. Ntabwo Imana yigeze ikoresha umukozi wayo w'umunyabyaha. Niyo ngo Imana ikoresha umwana wayo muri babana bayo, b'abakiranutsi, muri babantu bera. Niyo ngo abo ngabo nibo Imana ikoresha, yamara kubakoresha ni bagahindura abantu abari abanyabyaha kuba abana b'Imana. Iyo dusomye nko mu Bakorinto cyangwa se tugasoma no mu byakozwe n'intumwa, tubona uwitwaga Sawuli aza kuba Pawulo. Pawulo yaje gukora umurimo w'Imana, ariko ukora ari mu itorero ry'Imana. Ngo iryo torero ry'Imana icyo gihe ngo yarashumbye abana b'Imana. Ngo icyo gihe yarashumbye, ngo yabwirizaga abantu abavana mu mwijima akabajyana mu mucyo. Rero reka mbanze nsome neza. Ngo turashaka kureba izi ntumwa zoherejwe kubwira abantu. Hari na Paulo wohereje kubwira abantu. Ngo abangaba bari abakiranutsi, abangaba bari abera. Ngo babaje kuba abana b'Imana, none Imana irabatoranya, irabatuma, ibatuma kugira ngo none bajye kugarura abantu bayo bayobye, cyangwa se bajye kumenyesha abantu ibyagakiza ko ari uko barirwa ibyaha. Rero mu yandi magambo, umuntu uvuga ubutumwa bwiza, umuntu uvuga ko ari umukozi w'Imana, nuko ngo nuko yagombye kubanza akaba ari umwana w'Imana, cyangwa se akaba ari umukiranutsi. Ngo mugende umukiranutsi none ajya kuyobora abantu inzira yo gukiranuka. Ariko niba ndi umunyabyaha, abantu bakaza wanyu gatangira kuvuga ati turabanyabyaha, mureke tubanze twiyeze, mureke tubanze dusenge. Nuvuga ngo abo ngabo si abakozi b'Imana, abo ni abakozi ba Satani. Ngo umukozi w'Imana nuko agomba igihe cyose kuba yuzuye umwuka w'Imana, akaba ari umwana w'Imana, none akavana abantu mu byaha akabajyana mu gukiranuka. Nkuko nabivuze, Pawulo wisomye mu Bakorinto ba mbere igice cya 1:42 agaragaza Pawulo ni intumwa wahamagariwe kuba uwera, ndetse ngo n'abo mu itorero ry'Ikorinto asuza nabo nabera. Nubwo urumva yabwije abantu nk'abanyabyaha, abavana mu nzira yo kuba abanyabyaha abajyana mu nzira yo gukiranuka. Rero nuvuga ngo uwo nguwo niwe ukeneye kugira gute, niwe ukeneye kubwiriza abantu. Rero ni gute none twebwe tubwiriza abantu? Urumva ijambo ry'Imana ryatubwiye yuko dufite ububasha bwo guhambira cyangwa se bwo guhambura. Ahangaha none rero nshaka gushinga agati, nshaka no kuvuga ese ni gute duhuza abantu n'Imana? Ni gute tubabarira abantu ibyaha? Ndagira ngo ngusabe usomere mu Bakorinto ba 2 ibice 5 ku murongo wa 20, no turebe uko kubabarira abantu ibyaha nukuye.
cyangwa se ni bandi baba ari abantu ibyaha? Ese abantu baba ari ibyaha ni abantu bamwe gusa babitorewe? Yego hariho abatowe mu bandi, ariko turaza no kureba noneho ukwiye kubabarira ibyaha ninde, abari ibyaha bigenze gute? ntaragusomera hari ahantu uvuze ndagira ngo hagaruke kuko numvise unteye urujijo. Yego, hari aho ukomoje uvuga ngo niba umuntu ari umukozi w'Imana, abantu baraje bamaze kuhagera, aravuze ati mureke tubanze twihane ibyaha byacu. Hari aho uvuze ngo abo bantu ntabwo ari abakozi b'Imana, ni abakozi ba Satani. Iki rero ntabwo ncyumva, kubera ko ntabwo wavuga ko abantu bafashe umwanya wo kubanza kwihana no kwiyuzuza n'Imana kugira ngo babone uko basenga Imana. Imitima nta rubanza iri kubacira bejejwe ngo nurangiza ubita abakozi b'Imana. Ibyo bintu bisoma hehe ngo ubita abakozi ba Satani? Ibyo bintu bisoma hehe, ubikura hehe? misago umva Tadeyo nkubwiza ukuri, nawe banza ushaka kutuyobya kandi ntabwo twakwemerera kutuyobya. Ni gute abantu bafashe umwanya bakavuga bati rero twebwe tugeze mu nzu y'Imana, kubera ko turi mu isi twambaye umubiri, birashoboka cyane ko twaba twakoze amakosa. Reka dufate akanya tubanze twitunganye. Nitumara kwitunganya, kuko Bibiliya nayo iravuga mu rwandiko rwa 2 rwa Timoteyo igice cyaho cya 2 murongo 19 aravuga ngo umuntu wese ushaka kuvuga izina ry'Uwiteka nabanza ava mu bidatunganye. Imana Mose asanze igihuru cyaka umuriro, akacegera ashaka kureba ikiri gutuma icyo gihuru cyaka. Imana aramubwira iti kwetura inkweto kuko ahantu uhagaze nahera. Yosuwa kubitanye na marayika w'Imana. Aho burahavuga, urumva yabwiye gukwetura inkweto. None se gukwetura ni iki? Noneho twebwe ubu ntabwo tubwirwa gukwetura, ahubwo twe tubwirwa gukweta inkweto arizo butumwa bwiza. Hujya ese gukweta inkweto ariko butumwa bwiza? Gukwetura, ubundi gukwetura ni ikimenyetso cyo kwezwa. Aho uje nahera nawe yezwa kugira ngo uzahera icyo gihe. None Tadeyo ndagira ngo ahantu tuhagendane ibi bibanze byumvikane mbere yuko tubwira ikintu kigendanye n'icyo Yesu yari ashatse kuvuga, kuko ubundi ira jambo ryo si uko ritavuzwe, ahubwo nuko wenda turyitiranya uko Yesu yari ashatse kurivuga. Nubwo hari isomo wavuze tuziga rigendanye no kwihana, banza iki kibanze cyumvikane. Ni gute umuntu ugeze mu rusengero, ndi umuvugabutumwa, hari abantu b'Imana baje ngo dusenge, mbabwiriza ubutumwa bwiza, ndababwiye nti noneho tubanze twihane, nitumara kwihana dusenga Imana. Twamaze kwihana, ni gute ubita abakozi ba Satani? Gusenga byo ntagire uza kubyumva nabi. Ijambo gusenga umuntu wese yasenga. Yego, icyo navuze kitari cyo cyangwa se cyo umukozi w'Imana nawe ufite ikibazo, ni gute ashumbye abantu bakitwa abanyabyaha kandi umurimo we nyirizina ari ugufata abantu akabahuza n'Imana. Cyakora wenda sinzi niba navuga ngo baje uwo munsi wenda ngo baje ari abanyabyaha, ariko niba ndi umukozi w'Imana niba ngo icyambere uko nagombye kuba ndi umwana w'Imana. None ni umwana w'Imana uhuza abantu n'Imana. Rero mu gihe mfite itorero cyangwa se mfite urusengero ariko nkaba ntabasha guhuza abantu n'Imana, abantu bagahora ari abanyabyaha, muri make icyo gihe nayo bafite ikibazo. Ngo umurimo ndi gukora si uw'Imana, kubera icyo atari uw'Imana. Nuko none se niba narahawe intama ngo narahawe umurimo wo kuyobora abantu ku Mana, none akaba ari abanyabyaha, none se ubwo ndi umukozi w'Imana koko? Icyo kintu umuntu agomba buri wese udukurikiye hano agitekerezaho neza. Uwo bahuje n'Imana ntaho yongera guhurira n'icyaha. Uwo bahuje n'Imana, uwo bahuje n'Imana ntaho yongera guhurira n'icyaha. Icyo ntacyo, ntaho yongera guhurira n'icyaha. Ntahahurira n'icyaha. None se mutagatifu ubu ntabwo nta hantu ujya uhurira n'icyaha. Ni ukuvuga ngo hari icyaha cyicisha akaba n'icyaha kiticisha. Wenda ibyo nabyo tuzabivuga ngira ngo. None se udahuye n'icyicisha uhuye n'ikiticisha cyo ukeneye kukiba mutakihana. Si ngombwa ko njya kukihanira mu rusengero, ngeze hariya ngo twere ko turi abanyabyaha ubundi barabihana kugira ngo batarimbuka. Ngiye nihana
kwihana no kwihana k'umwana w'Imana ibyo nabyo ni ibindi ariko bitandukanye nuko najya aranga mu rusengero ngo nimbaze ujye kwihana kugira ngo Imana imva iyi myizerere yawe n'imishaka uzanye umwana w'Imana afite uburyo kiyihana iyi ni imyizerere yawe nawe afite uko yihana ni imyizerere yawe mishashya uzanye iryo ni ijambo ry'Imana oya iyi ni imyizerere yawe Bibiliya ushaka kuvuga iby'Uwiteka yego abanza ave mu bidatunganye ngiye mvuye mu rugo mvuze nabi ngiye kubwiriza ubutumwa bwiza yego ngeze ku rusengero ndavuze nti rero iby'Imana ntibimenyerwa ntabwo ndi bufate mikoro ngo mbwirize ubutumwa kandi mvuye mu rugo mvuze nabi ntarabanza guca bugufi ngo niyeze yego ngira Imana imbabarire ikosa nkozaho niri urashaka kwiyeza warejejwe aho icyo ni cyo kibazo ese warejejwe n'urashaka kwiyeza cyangwa ntiwejejwe none se sinongeye kwandura ujya ufura umwenda rimwe nuba ngo ufura umwenda rimwe wongeye kwandura umaze kwandura atereka nongere ufure nongere mfure ni ukuvuga ngo kwezwa kw'Imana kubaho rimwe gusa kubaho rimwe banza hansomere guhora tweza banza hansomerere wenda reka tusome wa Heburayo 10 sinzi ko uyu munsi noneho 14 turi bwemeranywe pe ikobereze ntabwo uzajya unsisibiranye ntabwo uzajya unsisibiranye Abaheburayo urabwira abana b'Imana ngo bahore biyeza hiyeza nyine abanyabyaha iyo shati wambaye ya beige mu mwanya nijyaho icyondo ntabwo urajya kwifura ibi rero bitandukanye n'Imana ibigiye bitandukanye utese ko baza usomera aho hantu twambaye umwambaro tumaze kwizera uwo mwambaro turi mu isi bawuteraho ibizinga none amadayimoni nantera ibizinga njye mpora mbigendana uwo Kristo wambaye wandura ukajya kumwuhagira uwo ni Kristo nawe ufite ikibazo Kristo umwuhagira uti wambaye Kristo isomo bweriri none ugiye kumwuhagira urahora umwuhagira isomo bweriri Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 10 noneho ushaka gusomera wa 14 uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa tubeshejwe n'uko umubiri wa Yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka none se ubwo kuko abezwa 14 kuko abezwa batunganirijwe rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose none wareshejwe ariko uri muri Yesu aho rero nicyo kibazo dufite nicyo kibazo dufite cyane mwino minsi cyo kutamenya iki jambo ry'Imana tubwira mu by'ukuri ibi ngibi mvuga hari abari buze kubigiraho urujijo abandi bati nizanyisho z'ubuyobe abandi bazishimire nahabigisha musige mucanga abantu uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twejejwe n'uko umuriro wa Kristo watambwe rimwe gusa ngo bihagije iteka sibyo niba bihagije iteka unkurikiye yumva icyo kintu bihagije iteka none ndajya kwiyeza mu buhe buryo none ikosa nakoze nzarikira gute ikosa wakoze ahubwo ikosa nakoze aho ngaho nakubangamiye urumva niba nakubangamiye mu kanya kashize nakoze ikosa nacumuye ku Mana n'abantu iryo kosa nindasaba Imana imbabazi nzarikira gute ese unkoshereje uri indi hagati aho uri umwana w'Imana cyangwa nawe uri muri babandi umwana w'Imana umwana w'Imana nta kosa uri umwana w'Imana werejwe muri Kristo Yesu uri umukiranutsi none nakoze ikosa icyo gihe rero ni wumva wa mutima uri kugushinjwa ati nakoze ntibikwiriye yego ushobora kuza kwansaba imbabazi na hariya rero no mu mutima ushobora kubwira ati Nyagasani ibyo nakoze ntibinkwiriye nk'imbaraga zimfasha kuba ushaka kumba we ariko kuba uwo shaka kw'Imana ibawe so ngo imfasha redi namaze kuba umukiranutse ahubwo no mu buzima bwanjye bwa buri munsi hari uburyo Imana inyifuzaho umukristo nawe afite uburyo agomba kubaho ariko kuvuga ngo ninjiye mu rusengero hariya ngiye kwihana ngo Imana imbabarire ibyaha wapi dore rero ntabwo gikwiriye abana b'Imana dore ikintu nge mbona yego genda uzabyitegure nanjye mbyitegure yego nzicaraho nawe uhicare rwose badutunge kamera twembi ngewe nkwereke ngaragaza uburyo abantu bagiye mu rusengero bagomba kwihana ibyaha bakihana kandi ari abera kandi ari abakiranutsi kandi ari abana b'Imana ariko bakihana intege nkeya bagize bakabona kubohokera Imana bagasenga mu rwego rwo kwirinda ko amasengesho yabo yaza kugira inkomyi nawe uzagaragaze ibyo wishingikirizaho uvuga ko abejejwe
nta gahunda yindi bagomba kwihana yo kujya kwihana mu rusengero. Tuzatera intebe aho wicaye cyane nanjye nzatera intebe aho kabisa, badutunge kamera rwose ibyo cyane rwose. ntabwo tuzaba tugamije kugira ngo duhangane, tuzatugamije kugira ngo abantu bamenye. Cyakora Tadeyo ntuzagorane, numara gusobanukirwa wumvishije ko ari byo uzamanika amaboko uvuga uti ndabimenye nanjye hari ibyo ntarinze, nanjye ninumva unganjije mvuze nti burya ngiye nabimenye zayamanika. Icyo kintu uracyemeye? Ikibazo abantu bajya bagira ni ukutemera ko ntacyo bazi. Numbwira ati dore ngibi bose ibyo ngibyo nanabishima Imana, ariko ntabwo isa ntabwo ushobora kwemera ko umukiranutsi ajya gusaba imbabazi kugira ngo atarimbuka. Cyakora nagukushireje ndaza nkagusaba imbabazi kugira ngo twikiranure. Rwose ibyo ngibyo ni ibisanzwe, nakoze ikosa kandi noneho sinshimishijwe nuko nkora ibibi. Ibyo ngibyo ngomba no gusenga Imana ku ruhande rwanjye ikampa imbaraga. Iyo rero suko ninjira mu rusengero ngo ngende mbisenga ari. Rero icyo navugaga ni aho tuhave. Icyo navugaga ni iki rero? Nuvuga ngo none ni gute duhuza abantu n'Imana? Nabariho garuka ariko inshuti zacu ziri kumwe natwe aho hantu turaharetse ntabwo tuhasoje. Bivuze ngo abasigaranye konfisiyo reka tubizeze ko zizashira, zizavamo rwose. Noneho komeza utanga igisobanuro cya rya somo rivuga ngo abo muzababarira. Yesu yarashatse kuvuga iki? Abo mutazababarira ntibazababarirwa, yarashatse kuvuga iki? Ese none ni gute noneho tubabarira n'abantu sasa? Abantu babarirwa bate? Ninde ufite ububasha bwo kubabarira? Ese ni abafite amatitire gusa cyangwa se ni abadafite amatitire? Ndagira ngo usabe usomere mu Bakorinto ba mbere ngo ibice 5 umurongo wa 20. Corinthians urwandiko rwa kabiri second. Reka dusome urwandiko rwa kabiri rw'Abanyakorinto. Iki ni igice cya 5 umurongo wa 20. Haravuga ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ongera usubiremo ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe, ndetse bisa naho Imana iri kubingingira muri twebwe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana, kugira ngo mwiyunge n'Imana. Yego. None abo ni bandi Imana iri kubwira? Icya mbere, Imana inyura muri bandi babakozi bayo, babana bayo. None ngo aba bana bayo nibo irimo yingingira abandi bantu kugira ngo biyunge n'Imana. Sibyo? Rero aba ngaba iri kwiyunga nabo cyangwa se iri kunyuzamwe abantu ngo biyunge n'Imana. Basome ku murongo wa 19. Umurongo wa 19 nabari usoma wumve ni kenda. Nibyo nakubwiraga nti nta munyabyaha, nta n'umuntu wishinja ibyaha wagombye kujya kuvuga gukora umurimo w'Imana. So murongo wa 19. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyunze n'abari mu isi. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyunze n'abari mu isi. Yabikibabaraho ibicumuro byabo. Kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Kuko muri Kristo arimo Imana yiyunze n'abari mu isi, ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo. Sibyo? Abo bantu batari kubarwaho ibicumuro sibitumye, sibiri kubwira ngo noneho mwebwe ni mwebwe ngiye kwingingira, ni mwebwe mugiye kwinginga, yingingira muri mwebwe kugira ngo abantu bagire gute, abantu biyunge n'Imana. Sizi niba cya kintu bavugaga cyumvikana ko Imana ikiza abantu ibinyujije mu bakiranutsi bayo. Ntabwo ushobora gukiza umuntu mwijoro, nta munyabyaha ukiza undi, ahubwo umukiranutsi nk'uko tubisomye. Uwo nguwo ni Imana inyuramo ikiza umuntu. Ngo niba ndi umukiranutsi ndaza kubwira iby'Imana. Kubera iki? Nuko ndi umwana wayo. Rero nta utari umwana, nongere mbishimangire, uwo ntajya avuga ubutumwa bwiza, uwo nta nubwo yemerewe gukorera Imana. Noneho reka twakwibaza tuti ese nanone ni bande bagomba kuvuga ubutumwa bwiza? Ese ni abapasiteri gusa, ni ababishopu, ni abapotre gusa, ni abapadiri gusa, ni bande bagomba kunga abantu n'Imana? Bagomba kunga abantu n'Imana. Sibyo? Somera Petero wa 2. Petero wa 2 tubanze turebe
urwandiko rwa kabiri rwa Petero. Yes, ibice bibiri ngira ngo n'umurongo w'9 hadusomere twumve. Haravuga ngo umwami Imana izi gukiza. Petero wa kabiri mu rwandiko rwa kabiri cyangwa n'urwa mbere? Aho warusomye avuga ngo iki? Umwami Imana izi gukiza abayubaha. Ni mu rwa mbere. Soma rwa kabiri. Mu rwa mbere hari, yes. Mu rwa mbere igice cya kabiri umurongo w'9. Umurongo w'9 yego. Ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe. Ariko mwebwe muri ubwoko bwatoranyijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe, yabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo w'itangaza. Aho ngaho ntabwo ari kuvugwa mu pasiteri, ntabwo ari kuvugwa mu bishop, ntabwo ari kuvugwa mu intumwa, ntabwo ari kuvugwa mu papa, ntabwo ari kuvugwa mu shehe. Nta titiri kuvugwa mwaho ngaho. Nuko umuntu wese wakiriye agakiza, umuntu wese wabyawe n'Imana, umuntu wese w'umukiranutsi, nuko uwo muntu wese yemere gukora umurimo w'Imana wo guhuza abantu n'Imana. None se rero uwo nguwo niba nje nkakubwiriza ubutumwa bwiza cyangwa se ukaza ukambwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, nkakira ubutumwa bwiza, nuko ngo mu yandi magambo umpuje n'Imana. Rero nta limiti yari ngo uyu nguyu ngo ni titire runaka. Suko nta titire zidahari, hari ministeri zashizwe mu itorero, sibyo? Aribyo navuze ngo Imana yifata abayo, harabitoranya mu bana bayo, ikabereza ayo matitire tubona muri Bibiliya, abavuga ubutumwa, abigisha, intumwa, rwose ibyo ngibyo biri muri Bibiliya. Ariko maze kwakira agakiza, ndi umwana w'Imana, nuko ngo nanjye nemerewe kunga cyangwa se guhuza abantu n'Imana. None Tadeyo, yego, ndagira ngo nyine ubyumvikanishe mu buryo bwumvikana. Icyo cyo wenda kirumvikana cyo guhuza abantu n'Imana. Yego. Byumvikanishe uburyo bihura n'ijambo ryitwa abo muzababarira. Kuko Bibiliya yavuze ngo abo muzababarira bazaba bibabariwe, nabo mutazababarira bihuze, bisobanure byumvikana. Nukuvuga ngo jeje kubwiriza ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza urabwumvisha. Yego. Iyo ubwumvisha ukabwakira ubu babariwe. Iyo mbikubwiye ntubwumve cyangwa se ukantera utwatsi nkigendera, urumva Yesu nawe hari abo yabwiye ngo aho muzagera bakabakira, aho muzagera ntimubakire, muzakunkumura inkweto, umukungu w'inkweto zanyu mwigendere. Mu yandi magambo ahongeze inkuru nziza ntibayakire, ntabwo babariwe. Kubera iki? Nuko batabyumvise. Rero ababyumvisha babariwe, ariko abatabyumvisha aho ntabwo bagize gute, ntabwo babariwe. Niyo mpamvu rero usanga abantu bo kumva yuko niba ngo mfite ububasha bwo guha, ubwo bubasha mfite nabuhawe n'Imana. Njewe ubwanjye sinagira umuntu umunyabyaha cyangwa nkomeze muhambire. Nje icyo nahawe, ucyo umukozi w'Imana ubundi yahawe, ariko ubundi umukozi w'Imana wishimira kujya guhambira abantu, ubundi we ntafite ikibazo. Umukozi w'Imana wishimira guhambira ngo nje mfite ububasha ngo nago urahambira abantu wowe. Rwose Imana yagutumye guhambira abantu cyangwa yagutumye guhambura abantu? Imana yaguhaye umurimo wo kujya kunga abantu nayo binyuze mu mwana wa Yesu Kristo. Kora uwo murimo naho byo kujya guhambira abantu. Nta naho tubona, nose hari ahantu ubona intumwa zigeze zihambira abantu cyangwa zarabahambuye ahubwo. None ryaterabwoba nyine bamwe bitwa abakozi b'Imana, ibyo ngibyo nta n'umukozi w'Imana w'ukuri ushobora kuhambira abantu. Ntawe rwose, n'uzakubwira ibyo ngibyo uzumve ko afite ikibazo. Intumwa bene data bagiye bunga abantu n'Imana, ntabwo bigeze bahambira abantu ngo babavume ngo nge nakuvuma, ngo ubwo bubasha ndabufite. Ubuvuma abantu gute koko? None Tade, iyi si yacu tubamo hari abantu b'abapfumu, hari abantu b'abarozi bagira gutya bagafata umuntu bakamuroga kutabyara, bakamuroga kudashaka, bakamuroga ubukene. Abo bantu b'abarozi batandukaniye he n'umuntu nyine uvuga ko asenga, nawe utongera umuntu uti ndagutongereye ntukabyare, urandakaje ndagutongereye ntugakire, urandakaje ndakuziritse ntugatere imbere? Ari uwo mupfumu n'abarozi n'uwo nguwo uvuga ko aba mu nzu y'Imana nawe w'umukozi w'Imana, ubwo ntibaba bafitanye isano hari? Utagiye kure uwo nawe ni umupfumu ariko witwikirije Imana. Kubera ko nta mukozi w'Imana
ushobora kuvuga ngo agiye guhambira abantu cyangwa se agiye kuvuma. Imana ntabwo yaje kuvuma, yaje kutuvanaho umuvumo, sibyo? None undi ngo arashaka kugira gute? Arashaka kukuvuma. Arakuvuma ati rwose ubushake bw'Imana, urukundo rw'Imana ni urwo kuvuma abantu cyane urwo kubavumura. Rero uvuga ibyo n'ukora ibyo ngibyo ahubwo warutwa n'abapfumu. Uzi gukora ikintu nk'icyo ukagikora mu nzu y'Imana, uvuga ngo ni Imana kweli, niyorosha izina ry'Imana ukakora iki kintu. Uwo rero we niwe mubi no kurenza n'abapfumu. Tugenda tugana ku musozo w'iki kiganiro, byumvikane neza ko nta muntu ufite ubushobozi bwo guhambira mugenzi we, ntawe rwose, cyangwa ngo ubuntu bw'Imana n'ukuza abantu. Ahubwo nk'uko bidusobanuriye icyo bire yari ishatse kuvuga nuko ba bantu bamaze kwezwa muri Kristo Yesu bagahabwa umurimo mwiza wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Muri iyo gahunda yo kubwiriza ubutumwa bwiza bafite ubushobozi bwo guhesha abantu ubugingo, kuko nyine bumviye bwa butumwa bwiza, kandi bakaba bafite n'ubushobozi bwo kuba mu gihe batumviye ubutumwa bababwirije babafungiriza nyine. Ubwo ni nabo ubwabo bizaniye kurimbuka. Nicyo Bibiliya yari ishatse kuvuga rwose. Hari ijambo rero riba mu ba Efesi igice cya 4 murongo wa 29 ngira ngo dusome duse n'abarisorezaho, riri mu ba Efeso 4:29 rivuga ngo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo ko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi kugira ngo riheshe abaryumvise umugisha. Ndumva na rwose ushimangiye n'inyigisho. Ijambo ryiza rihesha abantu umugisha ni ijambo ry'ubutumwa bwiza. Rero iryo jambo, ayo magambo yo kuvuma abantu, nimutagira guseretsa ndakugize gutya, ibyacu turunda bahambiriye, ukinishije ntabwo uzi kuzana hano, ngo ayo mafaranga mwanga kuzana hano, ngo nayahambira, ngo nayatongera, ngo ejo ngo ukajya ngo muri ese ngo wanze kuyazana mu nzu y'Imana, ngo ejo ukazisanga uryamye muri Seyashika, ugasanga uryamye muri Faisali, ngo ejo ngo imodoka ngo ikakugwa hejuru. Ibyo ngibyo nta mukozi w'Imana niterabwoba bagombye kuvuga ibyo ngibyo, ahubwo bakabe bakurikiranwa n'inkiko ku cyaha cy'iterabwoba. Abo ngabo ahubwo ntekereza yuko leta burane hari ukuntu kujya ibijyamo, ati izi nyigisho z'iterabwoba ntabwo tuzishaka, kandi koko nta hantu zigeze zibwirizwa muri Bibiliya. Rero izo nyigisho buri hari ukuntu yagira ngo leta yo ntago babamo basenga, bashaka gukora ibintu byose biboneye. Urashaka gutera abantu ubwoba, urashaka kubatongera ngo kubera ko batazanye amafaranga, ugatangira kubifuriza kujya muri Faisal, ukabifuriza ngo inzu zabo zizahora n'ibibazo, imodoka zizakora impanuka, ngo ibyo ntago ari ibintu by'Imana. Tadeyo, urakoze kudusobanurira ijambo rivuga ngo abo muzahambira n'abo muzahambura. Abantu baryumvaga ukundi, umuntu wese wamurakaza gatate, ndaje ndakwereka ndaguhambira, ndaje nkugire ku musozi nkuzirike, ndaje nkugire ku musozi. Reka tugushimire, tugusaba gutanga nimero yawe. Ibiganiro ugenda utanga abantu barabikurikira, ariko hari n'ababifuza ko mwaganira by'umwihariko, bakakubwira ko wenda ibyo uvuga atari byo mu gikari, cyangwa se bakakubwira bati ibyo uvuga nibyo rwose tukuriye. Hari abenshi bajya bavugisha tukaganira, kubera umwanya nyine abari mutoya ahangaha, umuntu uwo ari wese yanyandikira kuri WhatsApp cyangwa se akampamagara kugira ngo icyo yagizeho urujijo cyangwa se icyo adasobanukiwe tukiganireho, kandi mu buryo bwa Bibiliya tukiganireho twungurana. Nimero yanjye rero ni 0788 8 36 64 15. Ndasubiramo 0788 36 64 15. Reka tugushimire, tukwifuriza ibihe byiza ndetse no kugubwa neza. Yego. Kandi namwe inshuti zacu, namwe tubifurije amahoro, kandi umunsi ku munsi tubasaba kutugaragariza urukundo. Mujye mutugaragariza urukundo, kutugaragariza urukundo nta kindi, nimukoresheye gusangiza abantu ubutumwa bwiza, nimukore comment. Niba ureba ibiganiro byacu wakoze subscribe niba utarayikora, ko ntacyo bigutwaye, ko ari ugukoza agatoki aho ngaho andi subscribe warangiza ugakanda ku nzogera. Niki bigusaba? Nta kintu kiba cyiza. Burya inshuti nshobora kugenda nkajyana muri hoteli, nkagura ibyo kurya, nkagura ibyo kunywa, nkagira gute,
ariko niba ijambo ry'Imana kuko rimfashije kuki ndashobora kuba narisangiza mugenzi nawe akaryumva turyishimiremo ikigufashije nawe kikamufasha nuko najya kumugurira inzoga imitobe nkayimujyana muri hoteli ariko ijambo ry'Imana niba rife ubu ni ubuzima wakiriye kuki utamutumira ati ngwino nkwereka ati mbonye ibyiza ati ngwino nkwereka ahantu mbonye ibyiza. Shalom, Imana ibahe umugisha. Tuba tuganiriye nta mutima mubi wundi tuba dufite, ahubwo ni uburyo bwiza bwo kubaho abantu babana kandi bafashanya mu bizima bifite uburambe kuruta gukomeza gufashanya mu bifite garande y'igihe gitoya. Uko dufashanya mu bifite garande ni tunafashanya mu bidafite garande bizahoraho iteka ryose, kandi nta kabuza Imana izagenda ihembera buri muntu wese umuhate yagiye agira kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Amahoro y'Imana bane namwe, turabakunda cyane. azatujyana muri amazu meza yaduteguriye.